Noneho umukire turimo turaganira, buriya abakire baba abana beza. Umukire turimo turaganira aba arambwiye, araganira ku mukire. Uri kumva? Ndagaruka nkakubaga. Noneho Cita n'akariya gasura ke gasa nka rugabiri, ndamubaga, bro. Mana. Cita buriya ka Cita iyo nkabonye mba mbona kararemwe nko ku wa gatandatu bagiye mu isabato. Ariko ubwo Jay uri kumwumva. Iyi, mu ijuru bagiye mu isabato bahita gasa barema na bwana ka Cita. Y'igisuka, gasaga bwana. Mbabarira, nze nkwereke bwana y'igisuka. Mbabarira, ya makarita ari he? Ariko tuza nawe ni umugome, gagiye kunyereka bwana y'igisuka. Ukuri kw'Imana, ariko Mana sha, ariko ni ukuri kw'Imana, ndabizi neza yuko hano umva muba mwabuze ibyo mukora mwese, abanyamakuru mwuzuye aha. Ndabizi, ubu mu gitondo ndasanga aka ka live kanjye mwakamanitse, ariko ni ukuri kw'Imana, ni Ariko iki kintu kikubuza kuvuga ukuri? Ese nta nubwo wanahamagara n'umuntu byibuze ugendana na Eric, nta nshuti ziwe muzi, na ugenda umuntu abaze n'abo mukora, uri kujya kuvuga ngo umwana ngo yafashe? Ni ukuri kw'Imana, Eric kuki mushaka kumwangisha abantu? Eric ko nta mutima mubagira, Eric ko ari umwana mwiza, Eric ko ari umuntu utajya, Eric Ariko ni se umuntu mana. Ariko Buriya ikosa Clement yakoze, naramuka atagiye ngo afate kamera, n'uburyo ikiganiro kizarebwa, afate kamera aze Oya, avuguruza ariko ibyo yavuze. Njyewe nabonye disi Clement arimo aravuga ngo nyine na RIB nimara gutangaza amakuru ya nyayo nawe aza. Ariko se none se ubundi kuki mutangaza amakuru RIB itabihereye amakuru? Nagenda afate kamera yivuguruza ibyo yavuze, bitari ibyo ko Eric nawe muzira azamutatura umugenda, bro, azamutatura umugenda. Akosha biriya bintu byarambabaje nje. Noneho natekereje ukuntu Eric bamufashe dutandukanye twese, buri wese yuriye mu modoka agenda, n'undi ajya mu modoka agenda, kuko njye twari twakoreye hafi y'aho ntuye. So nawe watwaye wasinze? Reka, njye se ndatwara ndebera ngo bwana y'igisuka. Niyo none ngaha mbabara urebe, urabona udasa na kacita? Mbabara urebere, urabona Oya. udasa na kacita? Oya, ibyo gusa na Cita byo ntacyo mfataho, ariko.